Umuri ibyo gute ntabwo icyo subizo wakira. Ubundi ntabwo nakira kubera ko nabibajije. Kubera ko wasanze yicaye. Nasanze yicaye. Ahagarare. Ahagarare. Ahagarara. Ubundi. Ubundi kangurugero nyine wakose. Uramubona gutyo ukomeze. Sibyo? Noneho hari ukuntu yahindukira gutyo. Urabibona? Mbese urabona ko mbese umurebye afite umu akagira umu ahantu noneho birahari ariko si ku bakobwa gusa n'abantu bose n'abantu bose n'abagore n'abagabo n'abasaza n'abakecuru nta kuntu caji urumva caji telefone ku muriro itayishyize kuri caji kandi umuntu udahari ubwo bushyuhe ntabwo bwabona ko wa muntu ntabwo waboneka hagati aho rero harimo connection. Ibihe byiza cyane twizere ko mumeze neza iteka turabashima guhitamo kudukurikira umwanya muduha kutureba ibiganiro tubagezaho uri iby'agaciro kandi natwe turabintateninga turaba mbere mu Rwanda tubivuze ntabwo tuba tubeshya ni Nyarwanda TV wakurikirana amakuru yacu mu buryo bwanditse ku nyarwanda.com hagataho rero uyu munsi turi kumwe n'abavandimwe babiri n'abantu basanzwe bazwi mu ruganda rwa sinema hano mu Rwanda kandi bagira n'ibiparo byanga bikora ikiganiro kiraza kuba ari cyiza reka mbere ku wa mbere mubona hariya uburyo hanyuma tugende tuzane gusa uburyo gusa uburyo sinjye guhera twagiye umunsi kwava ngo nimba ari fast arya tugendere kuri tugendere turatugishe nyine tubanza tugendere kuri ibyo kuko ubivuze uburyo nkubise gutya sanga hano niba umoso gutya cyangwa se dukomeze gutya ubwo nawe uzaba umubeshe umuco nzaba ari njye wakoze ikosa akosora umugano ubundi amakosa abere yo icyo soko yakora ubundi ikosa ryitwa ko ribaho ry'uko ryakozwe si byo ok ngende twagiye wari uvuze icyo dushaka kure kizi ni ukutwibwira mu buryo bwawe burya ok bo murakoze cyane njye ndi umusaza w'umusore kandi byose igihe kimwe ndi umusirimu usize uzira gusinda no gusara nkaba nitwa Gasasira Jean Pierre amazina nyakuri ariko amazina y'akazi hari Bwanakeye nkunda kurehera cyane Bwanakeye Kigufure Rukanihene Kanyamanza nkomeze Kanyamanza Ntuza urumva na Ntuza ariko ubu none ubu naje nitwa kirihahira mwenyine impamvu wenda ayo mazina wari uyagarutseho cyane ni uko haba hari uburyo runaka ujya muri seri ikindi gihe ukaba uri mu yindi ubu rero izina tugomba kumenya muri iki gihe ni kirihahira akanya gato batubwira ibyaryo neza reka tujye ku wundi mukobwa mwiza ufite n'igikara cyiza umeze ute ubundi mu kinyarwanda kizaba ngo kidore kidore wenda kiguhaye yakiguhaye murakoze amazina yanjye nitwa Divine Umuranga muri kiriya hahira nyina nitwa Sarafine sinzi niba wenda ariya ariho hambere ugiye muri seri mu bintu by'amafilime cyangwa se hari n'ahandi wagiye unyura ntabwo ariho hambere ahambere nkina hari indi filime nyina yitwa umujura nkina nitwa Queen hari n'indi yitwa Simbi nkina nitwa Diane n'iyi yaje yakiri hahera nkina mu nitwa Sarafine urumva mu mujura ni umujurakazi niyo mpamvu nyine ngiye kuvuga nti noneho uyu munsi umujura n'umujurakazi bahuye yabyara umwana w'umujura kuko n'umujura na mpanga n'umujura nanye bamubona birabyara umwana w'umujura se ngo tuzabyara umunyerondo urwanya abajura yego urabyemeye nibyo hanyuma se kirihahira mu buntu ute kirihahira si ko ndeba nkaho duhuye bwa mbere ahubwo ngo kirihahira umurebo ni umuntu ushimisha cyane ubundi iyo mubonye ari guturuka hariya ntangira guseka atararavuga wenda n'ibyo yabwiye cyangwa ataratangira gukina ntangira guseka rero ni umuntu usa nk'ubifitemo experience hari byinshi mureberaho iyo mbonye ugaseka useka ibiro bingahe wenda mu munota umbonye cyangwa mu gihe tumara useka ibiro bingahe nka bitatu
ndaciriritse uroroheje nimba ari bitatu doroheje all right ngo rinabo tujye kugarana nabo hari byinshi bitandukanye tuza gukomoza ariko turanahera by'umwihariko kuri filme bamaze gukomozaho nka filme iruhererekane cyashya barimo yitwa Kirihahira banahuriyemo uyu munsi rero twanabahuje byanga bikunda hari byo tuza kugandiraho Kirihahira ni filme imaze igihe gitoya iri kugenda ijya hanze dusanzwe tubona andi mafilme menshi itandukaniye he n'izindi niki cyatuma umuntu ayikunda bo murakoze Kirihahira impamvu umuntu nakangura abantu kuyikunda amasomo arimo na amasomo harimo ibyo bita imboneza mu bantu hakaza amasomo y'ubujura wa mugani ubutubuzi bo hakazamo harimo byinshi cyane harimo byinshi cyane uburiganya ubutubuzi harimo mbese uko umuntu yakwirinda ikizamubaho cyari cyo cyose agahita atekereza uyu muntu ko ntamuza akaba arimo kunkangura ibi n'ibi none yaba ari Kirihahira aho ngaho umuntu uzareba Kirihahira ikintu cyose azajya ajya gukora kitamurimo atakiteguye icyo kintu azajya abanza ashishoza ku buryo byanga bikunda harimo isomo cyane cyane abana bikurikirana n'urubyiruko isomo bikomeye cyane urubyiruko rwakuramo n'ibindi bo isomo ku rubyiruko nabaha nuko twabanje guhera hasi mu mizi twabanje guhera buryo ibintu byose bipfira hasi twabanje guhera hasi mu mizi urubyiruko narwo turimo kugenda tubategurira ibyo bizagena nuko wango nimba muri Kirihahira hari nk'urubyiruko harimo nko uburangare bw'urubyiruko ku buryo mu byashobora kugutuma ikintu wagenda ugasanga hari umuntu urimo gukina urusimbi akazungura akazi warangiza akakubwira ati ibi nimba baguha ibihumbi bibiri byo kugura ibishyimbo akakubwira ati nushyiraho bibiri ndahita nguha bine ugatumva ko wungutse ubwa mbere kana ko kwereka ukabishyiraho wabishyiraho ukabona bya bine ugafata bya bibiri baguha byo guhahisha ugahita ubikubita iposhe ugahita ubipangira ikintu uri bubikoreshe nawe agahita akubwira ati noneho yashyireho yose nuyashyiraho yose turahita tuguha ibihumbi umunani ugatumva kujya kunguka ibihumbi bingahe na bya bindi byose bikarangiye washyira agahita akubwira ngo wibeshye muvandimwe urumva ako kantu twabitekerejeho kuko hari benshi cyane byagiye bikoraho cyane mushiki wacu hano muri iyo seri mufite uyirimo nk'umukobwa hari abakobwa bari hanze ahangaha batari bakeya mu byo ubona bakuramo nk'isomo yabivuze muri rusange Kirihahira mu byo ubona bakuramo nk'isomo n'ibiki ku buryo wenda abantu b'igitsina gore by'umwihariko abakobwa bari mu kigero cyawe cyangwa se wenda bari hejuru yawe cyangwa se bari munsi yawe ukurikije uko watinga n'abandi batinga abantu b'igitsina gore bakiri batoya bakuramo isomo ki murakoze isomo bakuramo ni ukugendera ku byo bababwiye so kuko harimo byinshi mpura nabyo binshuka rero for example nk'uyu nguyu hari dore twakinanye ari umutubuzi nari mvuye ku kazi ni n'imyenda ya uniform ku kazi nari nyifite ubwo nyine nzanaho ibintu by'iterabwoba ngo nuko ari umunyerondo imyenda arayinyaka so ntago cyane cyane ko nta uniform yari yambaye zibigaragaza ko nyine ari muri ako kazi rero ngiye ikintu nabakangurira ni uko baba baguma kureba bagakomeza wowe ushaka kuzimya ni kureba bakicura cyangwa bakamenya gushishoza ntibahite cyangwa umuntu avuga mpereza nawe ukahita umuhereza ngo ni uko akubwiye ngo bigende bityo wowe gumana ibyawe kandi ubigumemo neza apana kwita ubimuhereza ngo ni uko akuzanye ibintu by'iterabwoba so njye ndumva ari icyo nabakangurira bijyanye muri ibyo ariko tuza kuyivaho kugira ngo tujye no mu tundi tuntu ni filime itanga icyizere iki kuko wenda hari amaseri tujya tubona ejo bikaba ejo bundi bikaba birahagaze ugasanga n'aba bantu bayikundaga hari uburyo bacitse intege itanga icyizere iki ku bijyanye n'uburyo burambye bo icyizere njye natanga icya mbere cyo ni filime yubaka sosiyete nyarwanda n'uri hanze
aha akagira umva kinyarwanda ni filime igomba kugaragaza aho Rwanda rugeze naho turimo kujya aho rwavuye naho rumo kujya sibyo ikindi cya kabiri ni season idashobora byibura kujya munsi yama season byibura uko nyitekereza mu bwonko bwanjye imyaka byibura nkingana nk'ibiri urumva tuzaba tuyikora kandi byo ubushobozi turabufite ibyo nkubwira ni ukuri urabona dukurikira amasizoni 400 amapisode 400 gutyo mu Nyafilipine zahenaye bariya tugenda uko tuzireba tugenda dufata experience natwe ubushobozi turabufite byibura byibura ntabwo tuzajya munsi y'episode 400 alright mukanye muzuvuga ko kubwa uko bibona yafasha abantu b'igitsina gore gukanguka kumenya nyine gushishoza no kwitegereza kudahubuka n'ibindi ngibyo ngibyo reka tubihuze n'ibihari n'ibigezweho ubu ngubu abakobwa muri iyi minsi ubu urabona ubushyuhe bufite urayo ndute oya wibiseka buraha bisetse oya ntabwo bisetse ntabwo bisetse birahari ariko si ku bakobwa gusa n'abantu bose n'abantu bose n'abagore n'abagabo n'abasaza n'abakecuru nta kuntu caje urumva caje telefone ucuze telefone ku muriro itayishyize kuri caje kandi umuriro udahari ubwo bushyuhe ntabwo nako wa muntu ntabwo waboneka hagati aho rero harimo connection n'ese ubwo abantu bose buri muntu wese afite ahantu caje igomba kujya ntabwo mbyumvise neza uko byagenda kose birahari ahubwo icyo turimo kwigisha muri kirihari hari icyo turimo kwigisha icyo bita hoya hoya iyo hoya rero igomba kuba hoya tuvuge n'urugero njyewe ndaje ndebye umujura akazi aha ngaha urumva nani sibyo umujura akazi nanjye nje ndi umujura urumva njye nje kumwiba kandi kubera icyo atanyegaho basi nimba mwubwiye ngo divi nagukunze gutya nagutya nkaho muri kirihari abiremo kujya kwereka umukobwa ikibanza mbwane ahantu urabona waho waho nahakubakira inzinganite kugira ngo umuprofite bitewe na ryarari nifitiye agahita ashishoza agahita yumva ko agomba kuba muri shato muri kandi agahita yumva ko njyewe ngo ngomba kuyimwubakira kandi n'isambu yanjye n'igishoro nka kimwe ibyo bintu numva bibaho sindi se wamubyaye sindi iki njye ndimo kumugenera ubuzima bwe bubaho gutese kandi hejuru y'icyo mushaka kimwe ijoro rimwe cyangwa se minota ariko ambwiye ngo hoya nkinginga nkagira gute ibyo muhaye akaba ngo hoya uwo mukobwa azaba ari umwari azaba akurikije umuco nyarwanda kabisa none se kirihari ubundi abagira irari cyane ni abasore bari mu kigero cy'imyaka wenda nka 25 ni abagabo bakuze duhereye ku gitsina gabo ubu ngubu abagabo nibo baturusha irari abagabo ubwo wowe uri mu cyekiciro ndi byombi ndi byombi uri byombi uri umugabo ukaba n'umwana se ndi umuhungu ndi umusore ndi n'umugabo urumva njye numva ko ni byombi kuko njye ndaheshe cyane hashoboka ariko usanga nk'ubu tuvugana njye nshobora kuba mfite imyaka mfite cyangwa se uyu divine afite imyaka afite noneho divine nimba wenda twigana muri nevasita nk'uko yiga sibyo njyewe nkagira gutya nkamubwira divine rwose ndumva afite umushinga uyu n'uyu ariko mu by'ukuri ndumva ashaka kuwufatanya nawe ariko by'umwihariko tugirane umushinga w'iki urukundo tuzubaka urugo tugire gute tugwize umuryango ibyo tuzakora byose ibyo tuzashakana byose tuzabishaka undi agahita aza diregite reba noneho yashyize umva afite vora gutya urumva wagira ngo atwaje imodoka akagurukamo akaza gutya afite otomatika indege zashwe akazageza gutya ari bucunganwe na feri yabona divine agahita feri nakanze kamureba muri retroviseri gahita akubita mariye agasubira inyuma kabwo turimo kuganira agahita ngo ni umuyobozi mukuru turimo kuganira wa mushinga nubwo turimo ndimo kumuporopoza urumva njyewe ubushobozi wenda bukeya abandi turagenda tuganira ariko tugirana twica akanyota tunywa ko gafanta ubundi ataye nanjye ntaye ariko noneho wawundi ahita kumbona se warushye wanone byashoboka ko nabagezeho mu gihe
kabanza wenda kakubita akajisho wa muntu twaganira none sugiye he daddy no ahita avuga daddy ntabwo avuga ngo umugirane leta mu gato ariko se okay nacho nimba mufite ibyo mupanga na twaza kuvugana gatonya we mpaka nimero ka telefone ubwo kwa kundi barimo kuvugana wafite telefone gute arimo kwandika nimero ndana kajya yimuha agucunga yamara kuyimuha eta mukanyu urabona message muri yo message agata mwezi wa 54 kandi wowe ugiye kumugurira icyayi umva ubu nimba wihagaze uramugurira ako gafanta niyo filite niki ubwo se azabona ibyo bumbe sentane hari igihe ntabarenganya ariko nanone ngomba kubarenganya kuko nibyaba indi bavuga ngo yihuse yabyaye ibihumbi ariko rero hari abafite umuvuduko ntiba nibaza impamvu kera twirukankaga nimba ugiye nyagatari ukakoresha iminota na amasaha abiri n'igice ariko tukadusiga tuhakoresha amasaha ane kubera iki batumva ko umuvuduko ahantu hose ugomba guhagarara njye by'umwihariko nkunda kubwira abana b'abakobwa cyane kuko burya umuhungu uko yagashukikwa ntabwo ari ko umukobwa ashukika si byo ariko nimba wenda urugero natanga nimba mbere twarirukankaga urugendo rw'amasaha abiri tukarukoresha isaha imwe ubu tukaturukoresha amasaha atatu n'igice kuki yumva ko mu buzima bwe kandi nibwo burebure atabugendamo gahoro kugira ngo abanze ashishoze abashe kuzabaho igihe kinini niyo nama turimo gutanga muri kiri hayira none se gukina filime byaje gute wabitangiye nka ryari bitangiye uyu mwaka ariko uyu mwaka nibwo navuga ngo ngiye kuri kamera ariko mbere narabikinaga ku ishuri mu matiyatire mu kwibukwa turi kwibuka nabyo bikabaho abantu bakambwira urabizi rero ejo bundi nibwo nasanga nabitangiye ubu nibwo urangije mu wa gatandatu yego umwaka urashize n'icyo ubonye wenda cya ku inspiring abandi bantu b'igitsina gore cyane ko wenda hari uburyo we umukobwa ashobora kwitinya kandi wenda yifitemo impano kandi wenda n'ibintu bishobora no kumutunga n'icyo ubonye cya ku inspiring abandi mu ruganda rwa sinema cyane cyane b'igitsina gore ntabwo abantu bose twese dukunda ibintu bimwe kandi ntabwo ubundi ubizamo benshi babishyigikiye wowe ushobora gutera intambwe ya mbere bakahita ukagira amajwi menshi abikubuza ukagira n'amakeya abikwemerera so rero njyewe ntabwo navuga ngo ikintu cyanyisipiye ni iki njye numvaga mbikunze mbibwiye no mu rugo babanza kubyanga biba n'ikibazo gikomeye cyane ariko bagera aho barabyemera baravuga nta kundi ubwo wabishatse kandi ubikunze kandi hari n'icyo ukuramo genda ariko uzagira ukubyitwaramo abareba uyu mukobwa muri filime kirihahira birumvikana bakubwira ko yihariye kuki bakubwira ko cyangwa ujye wumva kuvuga ko yihariye kuki ibyo ubona byaba physical appearance ku mubona inyuma bakubwira ko yihariye kuki mbere ko usubiza icyo kibazo hari akantu yakomoje urumva avuga ngo we ashaka gukora ikintu amajwi menshi akaba ari amuganza kugira ngo amuce intege yo gukora ni nka kwa kundi tujya gukizwa by the way ukajya gukizwa ukavuga uti ngiye kumaramaza gutya na gutya ariko none andi majwi akaguca ku ruhande ati agakiza uzagashobora gute kandi utazi ibyo utazi ikintu ariko iyo ukagezemo ugahagazemo nk'uko ngahagazemo yo usanga muri Yesu muri Yesu harimo byose hanyuma warumbajije ngo abamureba bagakurikira bakamukurikira ya filime bakubwira ko wenda iyo washaka kubwira bakakongorera uburyo umuntu adetayitira kuri nyirabyo ariko akaba azi ko wenda weho hari uburyo ushobora kumugeraho bakubwira ko yihariye kuki ariko se nkawe wenda tureke kujya mu ruhande rwa filime wowe umurebye gute ntabwo ugisubiza wakira ubundi ntabwo nakira kubera ko nabibajije kubera ko wasanze yicaye nasanze yicaye ahagarare ahagarara ubundi wabona ko ngurugero nyine bakose urabona gutyo ukomeze
sibyo noneho hari ukuntu yahindukira gutya urabibona mbese urabona ko mbese umurebe afite umu akagira umu ahantu noneho sasa ngahicara noneho wanamureba ukabona ko ari umwari kabisa nta mukuru ngo sibyo wayatuvugisha nta mukuru ngo ntacyo mbese nuko ubona utunwa dushashagirana urumva ni umwimerere ake bakubwire ko ari umwimerere ni umwimerere kabisa nta mukuru kandi natwe tujye gukora casting ntabwo wajya kureba umuntu ureba umuntu ubishoboye ufite ubuhanga sibyo ushobora kuza twe ntabwo tureba isura nta nubwo tureba iki tureba icyo ushoboye ushobora gushoboka kugeza ku banyarwanda cyangwa se kuri sosiyete urimo kwigisha niko tubigenza kiriya irasundi ni n'amafilime menshi wagiye ubikomozaho y'amaseri wagiye ujyamo ariko ubu wenda ni nk'abahe bakinnyi ba Ted uvuga uti aha ngaha bakumva hafi duhita dukora ikintu gikomeye cyane muri abatuzi mu Rwanda ariko wenda hari n'abo ubona mutari mwana kuba umwe mwakinana ariko hari n'abo mwagiye mukinana ndahamya ko mu bakiteri bari mu Rwanda cyangwa bakiterisi nta n'umwe tutarahura kuko tujya tugira amahugurwa minisiteri dupangira twese tugahurira hamwe ariko harimo abo tutarakorana ariko mu by'ukuri njyewe umuntu duhura nkumva kabisa ni nk'abantu batari munsi ya bane batanu ubwa mbere haza umuntu witwa umusaza witwa Nkundabanyaga Jean Paul ubu azwi ku izina rya Babara uriya musaza Mr Kevin ni Babara bo hakaza na hakaza ntuza yo njye nkunda kumwita Sekaganda ariko ubu ni Papa Sava hakaza Rurinda ariwe Samusure hakaza Bamenya hakaza Bayirunga hakaza ni Badiaro ni benshi cyane duhura cyane duhura kabisa ukumva ko ubundi hari team umwe muri kumwe ukumva ko wenda tufate nk'ikipe y'umupira w'amaguru ukabona uti de face iri tayari mediane iri tayari no bataka bara no muri filime niko tubigoye tujya tukunda kubikora umwe akuvura undi kugira ngo birishobore kuryoha mu kanya wuze utubwire ko wewe uri ahantu hose mu basore uri mu ba baba papa uri ahantu hose cyane abakobwa urabakunda wabanga urumva wabanga reka none se urundi bubatse ntabwo nubatse nta mugore ufite mfite umwana w'imyaka icumi witwa Umurerwa Yusira ufite umwana w'imyaka icumi umuhungu umukobwa ni Umurerwa Yusira yewe ni umukobwa ufite imyaka icumi umugore wo mwabyanye ntabwo ntagira ubwo yibereye ahandi ninde waciye undi nyuma ninde waciye undi nyuma ni wewe cyangwa gute se kumuca nyuma gute ninde wakwepfye icyo ndize yarankwepfye ntabwo umubeshyiye kujya sinabeshye izuba ariko ari ukuntu mbaze muremure hafi uburyo uri imbere ya kamera ntabwo wabeshye kuko ibyo ndimo ahangaha indi mirimo none ahangaha ariko inyarwanda ndabizi amakuru yayo yihuta nk'umurabyo sibyo n'ubu ushobora kuva ahangaha ntarahe mu muryango tayari kumwepa wenda turushyire ku ruhande gusa mvuze ko mvuze ko mutabana ntabwo tubana mwigeze mubana hose mwana data hose ubwo nakubwiye ngo ufite umwana hari ukuntu ushobora kumugira ariko mutabana mu nzu ntabwo tubana mu nzu n'ubundi ntimugeze mbona abana abakwa no gukura byari piku piku se ndabeshya hari ukuntu abantu bahuza urugwiro urumva tugahuza urugwiro mwahuye nk'umuranyivisi piku se piku cyaba ari nka cya gisakuzo ntigeze mwana da ni gahunda none se uburyo ukina uburyo wakitinga uburyo no mu buzima busanzwe bisa naho biba ari uruhunguko wisanganye impano yo kuba wenda wa munyarwenya nyine wakuze wisanga ute bo ubundi njyewe nkiri umwana kwa kundi umuntu
abari mu mashuri matonya cyane nge nakuze nkunda nkunda ubuhanzi gucuranga gukina umupira ibyo bintu byo byambagamo nyuma aho nabaga ndi mu mashuri umugani wa Devine uko yavuze kwa kundi uri mu ishuri abashyitsi runaka baza ku kigo haba harimo za drama amakarabu atandukanye hari ndumva ibintu byari bigezweho na karabu ati sida karabu ati drogue no kurwanya ingengabitekerezo za jenoside ni ukuvuga ngo njye nabitangira aho ngaho noneho njyewe nkunda kujya muri karabu yo kurwanya ibiyobyabwenge impamvu nagiyemo ni gute hari abana twiganaga bamwe wasangaga bafatanwa amatabi muri po ugasanga bajya kandi ugasanga n'inshuti zanjye noneho rimwe na rimwe nigeze no gukubitwa nkubitwa nzira umuntu mu buzima bwanjye n'ubu tuvugana njyewe sindatekereza gufata isigara gutya itabi ngo ngire gute ku izina ry'Imana ariko cyo gihe nakubiswe inkoni urumva uwo yikanzana imatera ahita anyerera noneho mukuri kwa kunyerera njye nari ndi muri toyo sohoka nsangana imatera ihagaze hejuru y'itabi kandi irimo gucumba umwotsi gusa ari nkawe wabihakana gute ndarahira ndese baramwatishye turagenda bavuga bati shati icyo gihe banyitaga Kabira urumva ati Kabira nta ntuzo ayigezamo itabi urinyweye riranuka ariko yanga kubyemera bombe muzira gutyo ariko nanjye ndanamuhishira kuko ari inshuti yanjye bayda namuhishira ndemera barananyirukana icyo gihe baranyirukana bama weekend ariko ndaturiya nyine nk'umuntu reka tugaruke kuri Diane mu kanya umuntu mwicaranye yavuze ukuntu wihariye yavuze ko hari ukuntu ngo umeze gutya ubushya wowe ubona yihariye kuki ashobora kuba yihariye no ku magambo kuko nanjye ari uburyo mwumva wowe ubona yihariye kuki kujya ntuzi kureba hariya kandi njye nabanje ndakureba yihariye kuki njye nta kindi kintu muzi usibye kuba ari umuntu ugira kumwe ukunda gusetsa cyane nta kindi kintu muziho usibye kuba ari umuntu ukunda gusetsa cyane ubona atarura abana kubararura oya yabyitondeye oya ntabwo kuva aho twamenyanye ntabwo nari nabibwira oya nibyo ariko byo kubwira ibintu bye byose birimo brag ntabwo ndamubona rero ibyo birimo ntabwo mbimuzi ibyo byohoya none se umugore wawe uvuga ko butabana nta wundi urabona wenda mu teretana ku buryo iyo umuntu abaye hafi tuwo bateretana cyangwa ntibyana ni divine ni divine ni divine wabyumvise divine ntabyo narinzi mbimenyeyana uridiyane njye nitwa divine none se sibyo ndimo kuvuga abandi hari ndimo gushinja ntabyo narinzi ariko nyine mbimenyeye hano byibishya ibi byo kuvuga ngo nijye turi kumwe se njye turi kumwe turi kumwe nyine nose ubu twicaranye ari metero zirimo hano turi kumwe wongera turi kumwe bwa gatatu wenda ndabizi wenda hari uwo bihisha ariko turi kumwe ariko nubwo turi kumwe nk'umuhanzi dufatanyije igikorwa nicyo mba nashatse kuvuga nta bindi imbere ye sirike rero tunagende dusoza buri muntu ndamuha wenda amasegonda makeya agira iki ntavuga nanone ku byumva atakomojeho wenda hari n'akandi kantu wumva mukumye ariko mugiye kongera muri filime bigashobora gutera umuntu amatsiko n'ibindi nk'ibyo hanyuma tugare kusoza uri kuri divine bwa mbere nibyo mwahereye kandi tugomba kugira jenda murakoze njye ikintu nakomozaho cyanguye cyane buriya kiranababaza kenshi kujya gikunda no kubaho ni ikijyanye n'inshuti n'ababyeyi no kuza muri sinema umwana w'umukobwa uje muri sinema hari iyindi shusho agaragaza ku bantu b'ababyeyi batabikunda njyewe byabaye ikibazo
mama akabyumva papa ati ntibibaho inshuti bamwe batangira kumbura urabona bino bintu bisaba umwanya n'iki uyu munsi dufite tele ukava mu gitondo kugira ndi mugoro utabonetse yaba kuri telefone babona ubahaye link ngo twe tugatanga ngo twe dutangaye impamvu utakivuga ngo turya sini ngo nibi bibereye ngo ubuntu uzongera kutuvugisha iki n'iki ntabwo aribyo navuga ngo wenda umuntu abahugiyemo umushuti wawe n'umushuti wawe kuva mwaramenyanye ntabwo ajya muri sinema ngo uhinduka kandi burya umuntu uhinduka ageze sinema n'ubundi niko abasanzwe ntabwo abahindukiyemo aho ngaho ni umuntu uba usanzwe nyine izo character agaragaje zigaragara cyane ariza ari zisanzweho ntabwo ari ziba zije ako kanya kubera ko agiye muri sinema so ikindi kintu njye navuga ku bantu babishaka nyine bumva babikunze ntibazumve ko umuntu akubwiye ngo bimeze gutya na gutyo ngo uhite ubireka wowe teri intambwe ya mbere kandi ukore cyane njye numva iyo ubundi umuntu akuvuze cyangwa akaguca intege niho guhita uhera nyine wideveropa rero ikindi kintu navuga mwakoze turabashimiye cyane ni iby'agaciro dufite tugaragara